nta kibazo. Mu izindi challenge nagiye mpura nazo ni challenge z'abantu bagiye bamfata nk'umunyamahanga nkaho ntari umunyarwanda kandi ndi umunyarwanda, ariko nyuma yaho baza bangana bavuga indimi z'amahanga bakeka ko ntazi ikinyarwanda, bagasanga ndavuga ikinyarwanda bakabyishimira, ariko nanone bakambona mu rundi rwego rw'umuntu ufite amafaranga menshi cyane wabuze aho yashira, ariyo mpamvu ndi gukora urwo rugendo. Iyo ni challenge yabaye nk'inkomerera cyane. Indi challenge ikomeye cyane ni y'ishyamba rya Nyungwe, aho nari hagurutsemo mvuye mu karere ka Rusizi, nginjira saa 8 ninjiriye muri Nyamasheke ko ahantu bita Gisakura. Ngeze mu ishyamba hagati ndacunga mpuriramo n'umusozi mwiza cyane, nakwita ko ari mwiza cyane, igare ryanjye riba rihetse umusozi witwa Uwinka, ndacunga amasaha 3 arashira. Mu masaha 3 nari ngeze mu gihe cya saa 12, nge ubwo byarutangiye kwirangera ahantu hari position y'abasirikare, ndababaza se ishyamba nabangiye kurisohokamo, bati bafite inyama nyinshi cyane, ahubwo wowe urabona ufite imbaraga, wowe minota 20 uraburi sohotsemo. Ubwo nanjye ngira courage ndagenda ndatwara igare muriramo n'indi misozi bigera saa 2 ishyamba ntararisohokamo. Ndavuga se none iya minota 40 se bambwiye ndahagaze se ntabwo ndi kugenda. Ndakomeza ngira icyizere, ariko nza kunguka inama bigeze saa 2 n'igice. Ndavuga ni rero navuye Nyamasheke, polisi yaho kubera ko yari yanyakire bazi ko nahagurutse, nigira inama ndavuga nti reka njyewe mpamagare polisi yo kuri nka DPS wo muri Rusizi, avugane na DPS wenda wo muri Nyamagabe ko nihiga ishyamba rirangirira, nibura mbabwire positive ibirometero ndiho bohereze nibura imodoka ari zinkure, ko nta muntu wari urimo. Numva ndi umuntu w'umugabo ugize igitekerezo cyiza cyane cyo kugira ngo mbashe gusohoka mu ishyamba. Ndaparika igare njya ku ruhande, nk'umuntu nyine w'umusore ufite imbaraga, mfata telefone nsanga no network, no internet, no call. Numva nsubiye hasi, ndavuga noneho aha hantu ndahava gute? Dufite inyamaswa nziza rero zitwa ibitera hariya mu ishyamba, bikaza bikivuga bigahamiriza bigaca mu muhanda, nkavuga ebana, ariko buri umuntu wambwiye urugendo kabantu bambwira ko ntazarurangiza, kuki nyimrimo nkomeza kugenda, byagenda bite ubu ngo mbigenze? Narihebye. Uwo munsi nibwo nongeye gusenga nyuma yo kurangiza amashuri yanjye ya segonderi. Ubundi muri segonderi nasenze amasengesho menshi cyane, nkora stock ihagije. Uwo munsi nongeye indi stock y'amasengesho muri iryo shamba, ndongera ndasenga ndavuga Imana wankuye muri iri shamba koko. Nibwo numva ngize akabaraga, ariko imodokari yahita cyangwa ikamyo yahita, nkumva ngize ibyishimo kuko hawe ndimo ishyamba riri gucamo imodokari, abantu barimo ngize ikibazo bambona. Ya mbere nabwira abanyarwanda ko bajya bibukira kuri urugendo ni isomo ryitwa amahoro, kumva ko amahoro ari ubuzima. Udafite amahoro nta kintu wakora, udafite amahoro ntushobora gutera imbere, udafite amahoro ntushobora kugira umuryango muzima. Numva ko buri munyarwanda n'urubyiruko uwo ari we wese yaba peacemaker cyangwa se umukozi w'amahoro ahari hose. Ufata ibiyobyabwenge ntiwakora urugendo, ntiwagira amahoro, ntiwatera imbere, utishimira ibikorwa byawe wagezeho, ntiwabona ukugera ku bindi. Ubwo butumwa bushingiye ku mahoro nibwo numva nabwira abanyarwanda, cyane cyane ko mu gihe ku itariki 24 z'uku kwezi nzashyira ubutumwa burambuye hanze mu buryo bwa video, nkazabugeza ku banyarwanda bose muri rusange. Nubwo ntabashije kuvuga hano, bakazabusangamo nk'umuntu ziiiro wageze ahantu hose mbifashijwemo n'igare ryanjye ritagira moteri. Iri gare nibwo bushobozi nari mfite kandi nabonaga ko ribushobora. Niyo nza kubura ubushobozi bwo kugurira igare, nagombaga kugenda n'amaguru nkarangiza igihugu cyanjye, urugendo nkarusoza n'amaguru, nkarangiza urugendo rwanjye nk'uko nari mfite inzozi zanjye ngomba kugeraho, kandi nta muntu ugomba kubimfashamo ngo mbigereho. Inzego za leta, ibigo bya leta birahari, ariko buri gihe nkatwe nk'abahanzi duhora muri pretending. Ukageza umuntu ku cyifuzo, nk'ubabona agejeho icyifuzo, ndatategereje ko bansubiza mu gihe urugendo rwanjye rukira aha ngaha ziiiro nageze ku ntego yanjye. Ariko urumva ko njyewe mu byo nkora byose ubwanjye mbasha kugera ku nzozi zanjye. Ari nacyo kintu nshaka kwigisha urubyiruko, nta muntu ugomba gutegereza ko hari umuntu ubasha kumufasha ngo agere ku nzozi ze, uretse we ku giti cye kwishakamo ubushobozi.